nyagasa niyezu ni abari namwe amagambo amwe yivanje ntabwo atifu kuko yanditswe na matayo Yesu yabwiraga abigishwa be ibyihindukira rye agira ati gihe umwana w'umuntu azaza yuje ikuzo ashagawe n'abamarayika bose azicara ku ntebe y'ikuzo ibihugu byose bizakoranyirizwa imbere ye maze azatandukanya abantu nk'uko umushumba umushumbasobanurira intama n'ihene Azashyira intama iburyo bwe n'ihene ibumoso nuko rero umwami azabwira aba iburyo bwe ati ni muza bahawe umugisha na data muhabwe ingoma mwateguriye ku visi kiremwa kuko nashonje mukamfungurira nagize inyota mu mw'icyo kunywa naje ndu umugenzi murancumbikira nari nambaye ubusa muranyambika nari indwayi muransura nari mbohe muza kundeba nuko intungane zamusubize zitinya agasani twakubonye ryarushonje maze turagufungurira ufite inyota tuguha icyo kunywa uri umugenzi turagucumbikira wambaye ubusa turakwambika urwaye cyangwa se uri imbohe tuza kukureba nuko umwami azabusubize ati “ndabwira ukuri ibyo mwagiriye umwe muri abo bavandimwe bangi baciye bugufi n'ingi mwabaga mubigiriye hanyuma azabwire ab'ibumoso ati ni mumpfi ruhande mwabivume mwe mujye mu muriro w'iteka wagenewe se kibe n'abamarayi kabe kuko nashonje ntimwamfungurira nagize inyota ntimwame icyo kunywa naje ndumugenzi ntimwancumbikira, nari nambaye ubusa ntimwanyambika nari indwaya cyangwa ndimbohe ntimwaza kunsura nuko abo nabo bazamubaze bati “nyagasene twakubonye ryari ushonje cyangwa ufite inyota uri umugenzi cyangwa wambaye ubusa urwaye cyangwa uri imbohe ntitwagufasha azabasubize ati ababwira ukuri ibyo mutagiriye umwe muri abo baciye bugufi ni ingemwe mutabigiriye maze abo bazage mu bubabare bw'iteka naho intungane zijye mu bugingo bw'iteka iyo ni ntivanjire ntagatifu bavandimwe amategeko yose yezuyu yabumbiye mu itegeko rimwe itegeko ry'urukundo urukundo rufite ibyo bice bibiri urukundo rutuganisha ku imana tugomba kunda imana kuruta byose tugomba kunoza umubano wacu n'imana kandi kuko imana idukunda urukundo rw'imana tukarugaragariza mu bana wacu na bagenzi bacu tu urwo rukundo rw'imana tukarugaragariza mu rukundo rwa kivandimwe amasomo y'uno munsi aragaruka cyane ku rukundo rwa kivandimwe ariko byose tugomba kubishingira ko tugomba kwigana imana itegeko ryo kuba intungane ni irya kera guhera mu isezerano rya kera umuryango w'imana uhoraho yawusabaga kuba intungane muzabe intungane kuko njyewe uhoraho imana yanyu ndi intungane iryo ni ryo shingiro ry'ubuzima bwacu bwo kuyoboka imana tugomba guharanira gusa n'imana kuko imana ari umubyeyi wacu tukabigaragariza ubwo butungane tukabugarariza rero mu bikorwa mu buzima bwacu bwa buri munsi tuzi amategeko amategeko nayo agaruka kuri uwo mubana wacu n'imana ndetse n'umubana wacu na mugenzi wacu tukaba twanifashisha umusaraba ushushanya urwo rukundo hari igice gihagaze gishushanyije umubano wacu n'imana n'igice gitambitse urwo rukundo rwa mugenzi wacu birafatanye biragendana yohani intumwa akabitubwira tubitubwira neza ngo ntago twahamya ngo dukunda imana tutabona n'amaso yacu mu gihe tutita kuri mugenzi wacu tubona neza ijambo ry'imana twibutsa kwirinda kwiba ku kwirinda uburiganya kwirinda gutukana by'umwihariko kuri abo ngabo none bafite ubumuga bwo kutumva kudaca imanza kutarenganya by'umwihariko umukene kudasebanya kudasebya umuryango tuvukamo mbese kutagira umutima mubi kutihorera ibyo byose biturange koko mu guharanira ubutungane Umwanditsi mutagatifu akabivuga mu ncamake nk'uko yeze nabi tubwira ati uzakunde mugenzi wawe nkawe ubwawe abayisirahire mu myumvire yabo hari ubwo bagarukirizaga kuba bahuje ubwoko umunyesi akumva ko mugenzi we ari undi muyisiraheli iyo neza agasa nkaho ayiha imbibi igarukira gusa kuri mugenzi we wundi muyisiraheli twebwe rero abakirisitu turi isiraheli nshyashya tuzi ko imana ari umubyeyi wacu twese noneho by'umwihariko abakirisitu turi uwo muryango mushya w'abana b'imana mugenzi wacu ni buri wese ntabwo bigarukira ko duhuje ururimi ko duhuje igihugu ndetse n'uwo duhuje idini ni buri wese kandi by'umwihariko wa wundi uri mu kaga udukeneye niyo mugenzi wacu ivanje iri kongera kubishimangira yesu adusobanurira ko ariho urubanza rwacu ruzashingira uko tuzaba twaritwaye muri uko kugira neza mugenzi wacu muri uko tugaragaza urukundo rw'imana ariko turugaragariza mu buryo twita kuri mugenzi wacu ubabaye urubanza rwacu ruzashingira kuko tubaza ngo wakunze ute kandi tukabigira twigana imana mu isomo rya mbere mwanditse umutaka turavuga ngo uzakunde mugenzi wawe nkawe ubwawe hari ubwo umuntu mu ntege nke ze nawe yakwiburamo urukundo rwe bwite twavuga ko yeza yananononsoye iri tegeko ahubwo tugomba gukunda nkuko yeza dukunda twigane Imana urugero rwo gukunda nto rwo gukunda nta mupaka ni uko gukunda nka Yezu. ntabwo ntibyoroshye kugerageza gukunda mugenzi wacu nk'uko twikunda ariko umuntu ashobora kwiburamo urwo rukundo rwe bwite duhamagare rero kwigana yeza ubwe mukugira neza kandi tukumva ko ari Yezu ubwe tugira neza Yezu uyisanisha n'abashonje n'abafite inyota n'abadafite aho aho kuba n'abadafite aho bacumbika abambaye ubusa abarwayi imbohe n'abandi bose abo ngabo batereranywe bari mu bibazo bari mu kaga yezu uyisanisha na bo yezo ari mu ari muri bo ari muri mugenzi wacu ariko by'umwihariko mubonere muri ubu ngubu ubabaye muri iki gihe cy'igisibo dusabwa gukora kurangwa kurushaho n'ibikorwa by'urukundo dutera intambwe muri uko kugira neza ariko twumva ko ari ukubera yezu kugira neza twumva ko ari ubwe tugiriye neza maze yezu azabitwiture we ubona byose we utuze twese uzi ko uzi akacengera n'imitima yacu tuzirikane abo ngabo bose bababaye kandi dusabe yezo ngo atugire ibikoresho by'impuhwe ze yezo abagirira neza ariko akeneye aradukeneye nk’abagaragu be nk’abo yifashisha muri uko kugaragaza no kugirira neza bose turanga ko n'ibikorwa by'urukundo tuzi ko ariho hazashingira n'urubanza rwacu twese twibuke ko icyo twaremewe ari ukubana n'imana maze tuzagororerwe nk'intungane tugororerwe ubugingo bw'iteka nyagasa neza n'amwe